Ijambo ry'umunsi kuri Bando Life TV. Mwigisha twakomeze kuganira ageze aharambwira ati burya amahirwe aduhunga ibyago nabyo bidusanga. Ntuzihutire kunyura iy'ubusamo utazabisikana n'umugisha wawe. Burya kunyurwa no kubanira neza abandi niko gaciro k'umuntu. Mu nzira tugenda mwigisha akomeza kunyitegereza maze yungamo ati mwana wanjye uzajye witwara nk'aho utabasha kwigurira umugati kugeza igihe bazamenya ko ufite uruganda ruyikora, kuko kwiyoroshya biruta ibitambo. Ntuzirate uwo uri we kuko ibintu birahinduka. Mwigisha yongeraho ati mu buzima ntawe uhora ari mubi ku buryo nta cyiza na kimwe wamubonaho, nta n'uhora ari mwiza ku buryo nta kibi wamubonaho. Impamvu nta yindi ni uko dutuye mu isi tubanamo n'ibibi n'ibyiza, kandi byombi bitugeraho, ariko kubinyuramo bisaba koroherana. Mwigisha yongeraho ati ibi ngiye kukubwira ni ibanga rizakugeza kuri byinshi. Ntuzigere na rimwe ubwira abantu imipangu yawe, uzabareke batekereze kuri guhomba, nibwo muzabana neza, kuko abantu ntibishimira kubona uri gutera imbere. Mwigisha abonye ukuntu nkunda kwitegereza cyane arambwira ati buriya buri kintu cyose kigira impamvu yacyo, ntugatinde ku byo ubona buri munsi. Akenshi uzabona abanezezwa no guhemuka nta mpamvu, ubona abakugirira neza batakuzi, ariko wowe igihe cyawe nikiguhira uzagikoreshe neza kandi uzirinde guhemuka. Ndabashimiye mwe mwese mukomeje kutwereka ko mukurikira ijambo ry'umunsi kuri Bando Life TV. Reka nkwibutse ko rigezwaho na Mr Bando ku bufatanye na Bando Life TV. Ushobora no kuduha igitekerezo cyangwa icyifuzo muri komenti, ukaba wakanda no kuri subscribe, utibagiwe no gusangiza inshuti zawe. Reka mbifurize gukomeza kumererwa neza kandi Imana ibarinde.